Mohamed Isayi Songa Isayi aragiye Isayi igitego cya mbere hano cya Police Football Club nguko uko giye bagira ngo yaraririye ariko babonye ko atakurana kwari kuri bazubaye hariya arabinjirana ariko nanone akaba habayemo gutinda kwa Gahunga Barurema watinze kuza kugira ngo aze kumufata. Happy birthday. Okay, Songa Isayi akaba amaze gutsinda ikipe igitego cye cya mbere ku munota wa 9 rwose bagize ngo araririye ariko yabacomotsemo nguwo ngiye nagira ngo yaraririye iyo ureba ukuntu yarahagaze Landsman ntacyo yikozeho n'abakinnyi ubwabo ntabwo bigeze barekrama nguko ko yagiye gutsinda igitego ndani igitego tayari pera unapigwa ni corner kick hanjo hatari katika lango goli la pili limefungwa na mchezaji Yabivuze Oze ambaye alikuwa mchezaji wa timu ya Sunrise. Hata ukiangalia hakupenda kushangilia kwa sababu alikuwa ni striker wa timu ya Sunrise. Wamezuba kidogo akamimina ndani. Huyu anaonesha t-shirt yake akimtakia mama yake birthday njema, siku ya mama yake ya kuzaliwa. Akifunga bao itakuwaje? Ndiye atakuwa na shangilia zaidi. Maskini. Mambo mazuri kumthamini mama mzazi. Ndio maana hapa sasa unaona kocha hajakubaliana na wachezaji wake jinsi wanavyocheza. Wanazuba mpira ulipigwa pale. Yabivuze akapiga na Kisikigino. Kwanza wakazuba tena. Angalia hali ya mambo. Yeye ndo alipiga na Kisikino wakamrudishia. Wakazuba alitaka kushangilia akakumbuka kwamba yeye alicheza timu hii zamani msimu uliopita. Ndio hakupenda kushangilia. Bari kumwe pasi ndende cyane hariya nyezamu igitego igitego cya gatatu hano. Yabivuze Oze yamurobye umunyezamu wari uhagaze nabi Gahungu Habarurema. Igitego cye cya kabiri rero cya Yabivuze Oze. Urebye uburyo umunyezamu yarahagaze ukareba n'uburyo umupira utanzwe pasi, abadefenseur ubwabo hagati guhera hagati bazubaye. Oze umupira arawukurikira aragenda ahita aroba direct yihuse, iri action yihuse cyane. Umunyezamu nawe yatinze kuva mu izamu. Ibyo voilà, reba umupira watanzwe hariya. Oze ahita agenda, wabonye ko Gahungu abaye nk'usohoka arezita asa n'usubira inyuma. Ibyo rero ni ikibazo yagomba kuba yabaye uwambaye kuri mpira, ariko Gahungu agaragaje intege nke kabisa. Urabona ko ubwa mbere ashaka gusohoka yagize arezita. Ni ikibazo rero. Maso akavuga ati ibi ni sawa. Justin nawe uri mu kababaro gakomeye cyane. Turebe icyaza gukora Kevin aracyawufite. Kevin yitambitse hariya birakomeye mu izamu. Igitego cyiza cyane ahangaha. Goli la 4. Kumayeri akozwe na Kevin yafashe umupira arinjira. Amaze kwinjira Songa Isayi yagaragara au départ ko ari muroroje. Kevin yaba yabibonye arakomeza yinjizanya umupira hariya. Akomeje kwinjiza none umusore aza kuva muri oroje. Ateye umupira uragenda kwita ku munyezamu uragaruka usanga Songa ahagaze neza. Voilà, urebye Kevin ateye umupira ahita awushyiramo uriya musore Isayi. Amayeri ya Kevin cyane. Iki gitego Kevin gikoresheje mu buhanga bwinshi. Ariko none ukareba Rubibi Konke yaryamiye iki. Urabona uburyo yabaye nk'utambika kumuzibira ngo ntakomeze. Abaguye na bundi rakomeza rero umupira Isayi akaba atsinze igitego cye cya kabiri nanone. Nibyo.
gura ifatabuguzi rikunogeye aho uri hose mu gihugu ukoresheje MTN Mobile Money, Tigo Cash, Airtel Money cyangwa ugana abaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.